turabasuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo kandi tubahaye ikaze kuri uyu mugoroba tunejejwe no kubana namwe n'iby'agaciro guhura kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana cyangwa kubabwira ko ijambo ry'Imana ni ubuzima ijambo ry'Imana udafite ijambo ry'Imana udafite ijambo ry'Imana ngo rikubere umuyoboro rikubere ibyiringiro ushobora guhura n'ibibazo bikomeye. David yaravuze neza ngo ijambo ry'Uwiteka ni itabaza ry'ibirenge byanjye ngo nibicyuye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Haleluya. Nuva ko ijambo ry'Imana rifite umugabane munini mu buzima bwacu, rero tugomba kuriha agaciro tukaryumva kandi tukumva tugomba no guhora turitekerezaho amanywa na nijoro kugira ngo tubashishwe muri byose. Haleluya. Rero uyu mugoroba tugiye gukomeza gusangira ijambo ry'Imana nk'uko tubisanganywe. Ijambo ry'Imana nimara nkunda kubibabwira yuko ni ikintu gikomeye mu buzima bwacu. Imbaraga ni umurongo, ni ubuzima, ni inkomezi, ni ibintu bikomeye mu buzima bwacu. Ijambo ry'Imana rifite role nyinshi rikora mu buzima bwacu umuntu adashobora kurondora. Niyo mpamvu kenshi usanga abantu badafite ijambo ry'Imana mu buzima bwabo, mu mutima wabo, bakunda guhora bafite umutima uhagaze, bumva nta cyizere cy'ejo hazaza, bumva ubuzima bugoranye, bumva ubuzima buruhije, kubera ko ntago bafite amasezerano y'Imana, ntago bafite ijambo ry'Imana muri bo. Haleluya. Bibiliya yabaza ngo ese Abayuda barusha iki abandi bose? Ngo barusha muri byose, ngo ariko cyane barusha ko babitse ibyasezeranijwe. Haleluya. Iyo ufite ijambo ry'Imana muri wowe, uba uri umuntu udasanzwe imbere y'Imana kubera ko ubitse ibyasezeranijwe. Uyu mugoroba rero tugiye kugana ku magambo, nawe mutwe mu magambo uvuga ngo muri Kristo Yesu harimo imbaraga zagukiza. Harimo imbaraga zagukiza muri Kristo Yesu. Iyo tuvuga ko harimo imbaraga zagukiza, nuko ni buri kintu icyo ari cyo cyose cyaba kimeze nk'aho kigoye ubuzima bwawe, cyaba kimeze nk'indwara mu buzima bwawe. Niyo mpamvu Yesu yavuze muri Mateyo akavuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura. Umuntu umwe ashobora kuba aruhijwe n'indwara, undi aruhijwe n'ubushomeri, undi aruhijwe n'ikibazo runaka, ariko ni byinshi muri iyi si uko tugenda tubinyuramo bitandukanye twese. Nuko buri muntu wese azi ikimuruhije cyangwa se ikimurwaje gitumye atameze neza. Ariko iyi ni Imana ikiza indwara zacu zose, ni Imana ikiza ndetse ngo ikanakiza n'ibyaha byacu byose. Ni muri Kristo rero umwana wayo dushobora kubonera izo mbaraga zikiza. Izo mbaraga zikiza zabaye manifested cyangwa zerekaniwe cyangwa zagaragaye muri Kristo umwana wayo. Kuva kera Imana yabayeho ari Imana y'imbaraga, na n'uyu munsi niko ikiri. Uko yakizaga mu ntambara, uko yakizaga mu ndwara, uko yakizaga mu bukene, uko yakizaga mu bibazo bigiye bitandukanye, niko n'uyu munsi ikibikora. Ariko uyu munsi mu isezerano rishya turimo wowe nanjye, nuko operation cyangwa ibikorwa byose bikorerwa muri Kristo umwana wayo. Haleluya. Bikorerwa muri Kristo umwana wayo. Rero umuntu wamwizeye, wamwakiriye nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwe, agomba kuba arushijeho guhishurirwa no gusobanukirwa bene aya magambo, no kuba ari mu mutima we, no kuba ayagendana ari ingabo imukingira. Haleluya. Dawidi yabivuze neza, baravuga ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, rimurinda ngo kugwa mu cyaha no mu bindi bintu bitandukanye. Yesu nashimwe cyane. Ijambo ry'Imana, ijambo ry'Uwiteka, ijambo rya Kristo. Bibiliya ikavuga ngo ijambo rya Kristo rigwiza imbaraga muri mwebwe, rigwiza imbaraga. Kwizera kuzanwa no kumva, kandi kumva ijambo rya Kristo. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ijambo ngo yahoranye n'Imana kandi yari Imana. Haleluya. Nuva ko iri jambo ni ryo ryahozeho kandi rizahoraho. Isi n'ijuru n'ibindi byose bizakurwaho,
ariko ijambo ry'Uwiteka ntirizakurwaho. Igihe rero umuntu afite ijambo ry'Imana ari ryo Kristo umwana wayo mu mutima we, muri we, ntabwo wapfa kunyeganyizwa n'ikintu icyo ari cyo cyose. Nubwo waba uhuye n'indwara, wizera neza udashidikanya yuko muri Kristo harimo gukira iyo ndwara waba ufite. Rero nawe kuri uyu mugoroba uko tujye gusangira ijambo, wizere ko muri Kristo harimo imbaraga zagukiza mu izina rya Yesu. Harimo imbaraga zagukiza, harimo imbaraga zakiza umwana wawe, harimo imbaraga zakiza ibijyanye na finance zawe, harimo imbaraga zakiza buri kintu cyose kigendanye n'ubuzima bwawe. Yesu ashimwe. Reka tujye muri Luka. Dusome Luka ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, ibice byaho bitandatu, dusome ku murongo wa 17 ariho duhera. Amanukana nabo ahagarara aharinganiye ari kumwe n'abigishwa be benshi, n'abantu benshi bavuye i Yudaya hose n'i Yerusalemu no mu gihugu cy'i Tiro n'i Sidoni gihereranye n'inyanja nini, bazanywe no kumwumva no gukizwa indwara zabo. Haleluya. Urumva niyo ubungubu n'ubu buryo tuba turimo kuvuga nk'uko Kristo bigaragara aho yari ari. Ngo ari kumwe n'abigishwa be benshi, ariko ngo hakaba n'abandi bantu batandukanye batari abigishwa be, n'abantu benshi bavuye i Yudaya hose. Nuvuga ko hari abantu baba ari abigishwa ba Kristo, hariho n'abandi bantu bandi bo ku ruhande, ariko bose abo ngabo bose n'abantu bo kumwumva kandi uko bamwumva ngo habaho gukira indwara zabo. Haleluya. Twavuze ko ubu buryo bw'indwara ishobora kuba ari indwara runaka, wenda nka indwara iyari yose, wenda ni kanseri, tuvuge wenda kanseri iyo ngiyo ikomeye abantu bashobora kunda kuvuga ko zidakira, reka tuvuge ariyo tuvuga, ushobora kuba urwaye kanseri, noneho undi we ntarwaye kanseri ariko arwaye intimba yo mu mutima, afite intimba yo mu mutima, afite agahinda, afite umubabaro ahorana agendana. Haleluya. Mwembi ibyo byose ni indwara, izo zose ni indwara, kandi Kristo niwe wazikiza. Haleluya. N'uyu mugoroba uko turimo kuvuga iri jambo, tuba twizera yuko hari abatwumva bameze nk'abigishwa ba Kristo, abo ngabo barushaho gukomezwa mu buryo bwo kubakwa n'iri jambo tuba turimo kuvuga, kuko ni abigishwa ba Kristo. Haleluya. Ariko hari n'abandi bashobora no gukurikira kuri iyi cano ariko batari abigishwa ba Kristo, ariko nabo hari uko gukira mu izina rya Yesu. Haleluya. Hari uko gukira izo ndwara zabo zose, haba harimo ubwo buryo bwo gukira bivuye mu kumwumva no gukizwa indwara zabo. Muri uko kumwumva habamo gukira. Nubu uko tuvuga iri jambo kuri uyu mugoroba, wizere gukira mu izina rya Yesu, wizere ko hari ikintu wakira uyu mugoroba bitewe n'izimbaraga ziri mu ijambo rya Kristo, riri mu ijambo ry'Imana. Yesu nashimwe cyane. Hanyuma ku murongo wa 18 bakavuga kandi n'abababazwaga n'abadayimoni arabakiza. Haleluya. N'abababazwaga n'abadayimoni, urumva aba nabo baba barimo aho ngaho muri uko gukira izo ndwara zose, harimo n'abababazwa n'abadayimoni, hariho n'abafite imyuka, ibindi bintu byo mu buryo bw'imyuka bibatwaza igitugu bitari byo mu buryo bw'umubiri ariko byo mu buryo bwo mu mwuka umwanzi akoresha, aribyo bahantu bavuga n'ababazwa n'abadayimoni, nabo ngo akabakiza. Haleluya. Uyu mugoro wa mwene data uza mu rwego rwo kwizera mu buryo bw'ijambo ry'Imana. Birashoboka ko cyaba ari kimwe mu bibazo bijyanye n'umubiri wawe, nk'uko twari tuvuze nka kanseri, cyangwa se bikaba ari no mu buryo bwo mu mwuka, hari ubwo buryo umwanzi akuwabarisha. Haleluya. Hari ubwo buryo umwanzi akuwabarisha ukumva iri jambo ry'Imana, wumve Kristo muri wowe ashobora gukora ibikomeye mu buzima bwawe. Uko Bibiliya ivuga ngo uko Kristo yari ari kera n'uyu munsi ni ko ari kandi ni ko azahora. Yesu nashimwe cyane. Kristo uko yari ari kera, uyu munsi ni ko ari kandi ni ko azahora. Uko yakizaga abo ngabo munsi bamwumvaga, n'uyu munsi ni ko agikiza, kubera ko abantu baramwumva n'uyu munsi. Uburyo bamwumva ni ubuye, ni uburyo turimo gukoresha bwo kuvuga ijambo rye. Iyo tuvuga ijambo rye nuvuga ko ni Kristo wumvikana, ntabwo ari Hasani wumvikana, ahubwo ni Kristo muri Hasani. Haleluya.
Nyuma Paul yavugaga nagari ukiriho ahubwo ni Kristo uriho muri nge. Haleluya. Bako nanjye uvuga ndavuga mu ijwi rya Kristo. Ni Kristo uri muri nge. Ni Kristo uvugana nawe. Wizere gukira indwara, wizere niba ari n'abadayimoni bakurekure mu izina rya Yesu. Bakurekure kwa ko nago afite ububasha n'ubushobozi mu buzima bwawe. Ntaguri icicaro cyabo, ntaguri igicumbi cyabo. Uri icumbi ry'umwuka wera. Uri ingoro y'Uwiteka umwami Imana naguri icumbi ry'abadayimoni n'imizimu n'ibindi bintu bitandukanye umve utandukanye nabyo kuri uyu mugoro wa mu izina rya Yesu kubera ko nago bifite uburenganzira ku buzima bwawe ntago bifite ubasha muri wowe mu izina rya Yesu ariko turimo kuvuga ijambo biriya ivuga ngo ni ijambo rimeze rigeranywa n'inkota ya mujya biri ngo icumi tigayunguranya umve iri jambo ryinjira aho ngaho muri iyo mikorere y'umwijima muri iyo mikorere y'umwanzi yabitwaza igitugu ubuzima bwawe yabibabaza ubuzima bwawe umenye ngo birakurwamo kubwa ijambo ry'Imana kubwa ijambo ya Kristo uyu mugoroba umva ari Kristo urimo kuvuga mu buzima bwawe umva ari Kristo uvuga muri finance zawe umva ari Kristo uvuga mu rubyaro rwawe umva ari Kristo uvuga mu rushako rwawe umva ari Kristo uvuga mu butunzi bwawe umva ari Kristo uvuga mu bworozi umva ari Kristo uvuga mu buhinzi umva ari Kristo uvuga mu kazi ukora umva ari Kristo uvuga mu bucuruzi umva ari Kristo uvuga muri buri area y'ubuzima bwawe yose umva ari Kristo uvuga muri uyu mugoroba uko umwumva niko ukira mu izina rya Yesu niko ukira icyakubabazaga niko ukira umutwaro wa rukuremere ugukurwaho mu izina rya Kristo Yesu kuko muri iri jambo rya Kristo tuvuga harimo imbaraga zikiza indwara zose Yesu ashimwe cyane hanyuma iyo dukomeje ku murongo wa 19 aravuga ngo abantu bose bashaka kumukoraho kuko imbaraga yamuvagamo ikabakiza bose haleluya abantu bose bagashaka kumukora haleluya nigute dukora kuri Kristo uyu munsi haleluya nigute dukora kuri Kristo uyu munsi uburyo dukora kuri Kristo uyu munsi nuko ijambo rya Kristo kuko Kristo niwe jambo nago mutandukanye n'ijambo rye bako uko wumva ijambo ry'Imana ukumva ubaye nk'umuntu urifashe urikozeho haleluya ni mu buryo bwo kwizera bene data haleluya ubuzima turimo bwo mu buryo bwa Kristo bwo mu buryo bwo mu mwuka w'Imana ukorera muri twe ni uburyo bwo kwizera hanyuma muri ubwo buryo bwo kwizera uko mvuga iri jambo ushobora kugera ahantu wumva umeze nk'urifashe muri kozeho haleluya nk'uri koze ku mutima nk'uri nk'aho ribaye ikintu kimwe muri wowe iyo ribaye ubwo buryo rishobora guhita rikora hahandi wababaraga hahandi watwazwaga igitugu hahandi hari hameze nkaho harimo ikimungu aho ngaho iryo jambo rirahinjira hagasigara habaye ubuzima mu izina rya Yesu wakira ubuzima mu izina rya Kristo Yesu wakira ubuzima bitewe n'uburyo wumva Kristo n'uburyo umukoraho haleluya umve ushaka kumukoraho kuri uyu mugoroba kumukoraho reka umwemere data uyishurirwe mu buryo bw'ijambo rye uko iri jambo ari nubwo wahishurirwa Kristo ubwabyo byonyine Kristo ubwabyo byonyine kuko muri we nimwo dukirira izo ndwara ushobora gutangira kumva urimo gukira urimo kuba muzima kubera kumva ijambo rye gusa Yesu nashimwe cyane rero bene data mukangukire ijambo umve ukunze ijambo ry'Imana kuko iri jambo uko biriya irivuga iravuga ngo rigeranywa n'inyundo ikubita urutare ikarusatagura ikarumenagura haleluya uko uryumva mu kibazo runaka ufite ryinjiramo rikamera nk'iyo nyundo rikamenagura rigasatagura rigasatagura rikamera nk'inkota rikinjira iyo wamaze kuryumva neza ubaye nk'umuntu urifashe ubaye nk'umuntu urikozeho nk'uko bakora kuri Kristo anga bamukoragaho ukumva urikozeho haleluya ukumva urikozeho uhita wumva Kristo abaye akoze mu buzima bwawe Yesu nashimwe cyane haleluya reka dusome kino cyanditswe cyo muri Mariko umve uburyo nk'umuntu uba umukozeho ukuntu biba bimeze Mariko ibice bitanu soma ku murongo 27 haleluya Mariko ibice bitanu murongo 27 uravuga ngo yumvise ibya Yesu araza aca mu bantu
amuturuka inyuma akora ku mwenda we. Haleluya. Nibako hari uburyo bwo kumva ibya Yesu, hari uburyo bwo kumva ijambo rya Kristo, hari uburyo bwo kumva izimbaraga ziva muri Kristo. Haleluya. Uko umuntu abyumva, uko byumva neza, ukabyumvuka, ukumva urabyumva neza, nibyo bigusunika ukumva noneho ijambo, iri jambo ukumva urameze nk'urifashe, nk'urikozeho. Haleluya. Iyo urikoze, urifashe, riba ribaye rizima muri wowe, rigomba gukiza ikiri muri wowe, rigomba gukiza indwara iri muri wowe. Uyu ni wa mugore ngo warumaze imyaka 12 ava, none ngo amuturuka inyuma akora ku mwenda we, kuko yari yabwiwe ati ni, kuko yari yibwiye ati ni nkora imyenda ye gusa ndakira. Haleluya. Urabyumva? Ubwo ni uburyo bwo kwizera. None se imbaraga zabaga muri Kristo, zabaga muri Kristo muri we imbere. Haleluya. Nago zabaga ziri ari uko ari imbaraga ziri ku myenda, ariko kubera uburyo yizeye, kubera ko yize ngo nimukoraho gusa nkoze ku mwenda we ndakira. Haleluya. Ninkoraho gusa ngo kuko yibwiye ko, kuko yibwiye ko. Haleluya. Kuko yibwiye ati ninkora imyenda ye gusa ndakira. Haleluya. Urabyumva? Ubu buryo bwo kwibwira ko cyangwa kwizera ko akora ku myenda agakira, nurundi rwego, nurundi rwego rwo kwizera. Yesu nashimwe cyane. Hari uwa yizera ko navuga hari bugira ikiba, hari uwizera ko namukoraho hari ikiba, hari uwizera ko na Kristo na ubwe yamukoraho amurambitseho ikiganza agakira. Haleluya. Mwene data, zamura kwizera mu buryo bwo mu mwuka, wizere ko ijambo rya Kristo rya gukoraho mu izina rya Yesu, rya gukoraho. Haleluya. Uwo mwanya ngo isoko y'amaraso irakama, amenya mu mubiri we yuko akize cya cyago. Haleluya. Amenya mu mubiri ko akize cya cyago. Ibi byo narimo kuvuga, hari uburyo umva ijambo rya Kristo ukumva ubaye nk'umuntu urifashe, ukumva ribaye rizima muri wowe, ribaye igice kimwe muri wowe. Iyo ribaye igice kimwe muri wowe, urabyumva ko rikoze umurimo, uraryumva, urabimenya yuko hari ahantu rikoze andi, hari ameze nk'ari kimungu, rikoze andi wumvaga uremerewe, andi wumvaga urushye, ukumva rirahakoze. Icyo gihe umenye ngo ijambo, kubera ko ari inyundo, rirahamenaguye, rirahasataguye mu izina rya Yesu. Hari ikikozwe, hari icyo wakiriye mu buryo bw'ijambo ry'Imana, mu buryo bwo mu mwuka, hari gukira mu izina rya Yesu. Wakire gukira kuri uyu mugoroba, kubw'izo mbaraga ziri mu ijambo ry'Imana, biri mu ijambo rya Kristo. Haleluya. Bibiliya iravuga muri Zaburi, ikavuga nohereje ijambo ryanjye rirabakiza, nohereje ijambo ryanjye rirabakiza. No muri ubwo buryo yivuga ngo nohereje ijambo ryanjye rirabakiza, nuva ko ni mu buryo Imana yohereje Kristo umwana wayo. Haleluya. Ni mu buryo yohereje Kristo umwana wayo, ni mu buryo yamwohereje nk'ijambo ryayo, nk'ijambo ry'Imana muri twe. Haleluya. Uryakire kuri uyu mugoroba, wumve uruwo gukira mu izina rya Yesu. Ntabwo uzapfa, uzarama kugira ngo uvuge imirimo y'Uwiteka itangaza. Witekereza ko indwara ikuruje ari yo kukwica? Oya, iyo ndwara ntabwo ari yo kukwica, ahubwo niyo kugira ngo Uwiteka ahabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Ari byo utekereza, ari byo wibwira, kubera ko Imana niyo kwizerwa. Ngo Yesu nawe yiyumvamo ko ubushobozi bumugabanutsemo, ahindukira byigana n'abantu, arababaza ati ninde ukoze umwenda wanjye, ninde ukoze umwenda wanjye. Haleluya. Urabyumva? Ninde ukoze umwenda wanjye. Nta nubwo umuntu amukoze akoze ku mwenda gusa. Ubu buryo tubona mu bihe bitandukanye, ba Petero, ba Paulo wakoraga ku myenda yabo ugakira. Haleluya. Wakoraga ku myenda yabo ugakira. Yesu nashimwe cyane. Buriya reka mbabwire, abantu benshi bazi yuko bene ibyo bitagikora, n'uyu munsi biracyakora. Buriya ufite uburyo wizera, hakaba hari nk'umukozi w'Imana wumva wizereramo, wumva wizera yuko afite imbaraga z'Imana. Haleluya. Ushobora gukora ku mwenda we, ugambiriye kuvuga ngo ninkora ku mwenda we gusa ndakira, icyo gitangaza wagitwara. Ariko buri ikibazo ni uburyo tubyizera, ntabwo tubyizera. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Kandi n'ubundi buryo ubwo aribwo bwose wakwizereramo iri jambo, wakira mu izina rya Yesu. Kubera ko muri Kristo uyu nguyu tuvuga harimo imbaraga zikiza indwara. Haleluya.
Kadusome Luka ibice bitanu. Luka ibice bitanu. Dusome ku murongo wawo wa 17. Nuko ku munsi umwe muri yo yarigishaga abafarisayo n'abigishamategeko bari bicaye aho bavuye mu birorero byose by'i Galilaya ni Yudaya ni Yerusalemu, kandi imbaraga z'umwami Imana zari muri we zo kubakiza. Haleluya. Imbaraga z'umwami Imana zari muri we zo kubakiza. Yesu nashimwe cyane. Mwene data, umenye ngo imbaraga z'umwami Imana zo kugukiza ziri muri Kristo umwana w'Imana, ziri mu ijambo ry'Imana. Haleluya. Imbaraga zo kugukiza, ikintu icyo ari cyo cyose wabuze ngo kirakubabaza, wabuze ngo urakirwahe, wabuze ngo kirakugoye, wabuze ngo kirakuruhije, uko wakwizera ijambo ry'Imana wakira icyo ngicyo mu izina rya Yesu, wagikira mu izina rya Kristo Yesu. Haleluya. Ubyizeye muri ubwo buryo. Ahangaha bavugaga uyu mugabo wari kirema ngo Yesu Kristo yakijije, ariko ngo byaturutse mu buryo abantu bizeye ni uko Kristo harimo imbaraga muri we. Haleluya. Iki kirema ngo baraje aba bagabo basanga haruzuye pe, babona nago bari bubona ahantu ukuntu bagera kuri Yesu, ngo bahitamo basambura inzu batagetinze neza ahantu Kristo yicaye, ngo basambura amabati barangije bamanura uyu muntu mu ngobyi ye, baramumanura mpaka kugera kuri Yesu. Yesu amubonye aravuga, nawe kwizera kw'abagenzi bawe kuragukijije. Yesu nashimwe cyane. Urumva uburyo bwo gukira turimo kuvuga ni uburyo bwo kwizera, ariko cyane cyane mu bihe byacu ukizera mu ijambo ry'Imana, ukizera mu ijambo ry'Imana ukavuga yewe nago nzapfa nzarama kugira ngo mvuge imirimo y'Uwiteka itangaza. Uvuga mu mibyimba y'inkoni Kristo yakubiswe twakize indwara. Cyo ngicyo kiri muri rwandiko rwa mbere rwa Petero ibice bya 2:24. Nacyo ni nacyo bakotinze cyo muri Yesaya 63 usomye umurongo wa 4:5. Haleluya. Uvuga ko mu mibyimba y'inkoni Kristo yakubiswe twakize indwara. Ubwo ni uburyo bwo kwizera. Uko wizerera muri iryo jambo, reka dusome ibyo byanditswe byombi. Kaduanze dusome icyo muri Yesaya. Yesaya 53. Dusome umurongo waho wa 4. Nukuri nimba zacu nizo yishyizeho, imibabaro yacu niyo yikoreye, ariko twebwe twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana agacumitwa nayo agahitamishwa n'imibabaro. Nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we, kandi imibyimba ye niyo adukirisha. Haleluya. Uyu ni Yesu Kristo Yesaya yahanuraga, amuhanura avuga yuko muri we mu kubabazwa kwe, mu gucumitwa kwe, mu gukubitwa kwe, muri uwo mubabaro wose yahuye nawo ari hano mu isi, ari ku musaraba i Golgota, bamukubita, bamubamba, bakora ibyo bikorwa byose, muri ibyo bikorwa byose byabayeho ngaho ngo nibyo dukiriramo, nimwe dukirira ibituruje, nimwe dukirira ibitugoye. Haleluya. Uko urushaho kumwizera, kwizera Kristo muri iri jambo rye tuvuga, muri iri jambo wasoma nawe ubwawe, wizera izo mbaraga zigukiza ko zirimo aho ngaho muri iryo jambo, ukabyizera, ukabyatura, ukabyamamaza. Haleluya. Ukabyamamaza ukavuga nyamara ibicumuro byanjye nibyo yacumitiwe, yashenjaguriwe gukiranirwa kwanjye, igihano kimesha amahoro cyari kuri we. Haleluya. Kiri muri we, igihano kimesha amahoro kiri muri we. Niba ari amahoro yo mu mutima wabuze, byari navugaga by'agahinda n'umubabaro, ushobora kuba usenga uvuga aya magambo, uyatura ukavuga igihano kimesha amahoro. Igituma nshobora kubona amahoro kiri muri we, muri uku gukubitwa, muri uku kubabazwa. Haleluya. Ngo mu mibyimba ye niyo adukirisha. Haleluya. Iyo mibyimba y'inkoni Kristo yakubiswe ni nacyo kiri muri rwandiko rwa mbere rwa Petero ibice bya 2:24. Haleluya. Kanacyo tugisome rwandiko rwa mbere
rwa Petero ibice bibiri 24. Ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we abibambanwa ku giti kugira ngo dupfe ku byaha duhere ko tubeho ku gukiranuka. Uku ni ugukira ubwako, uku ni ukwa mbere. Haleluya. Ibi ni byaha yavugaga byo mu buryo bwo mu mwuka, byo mu buryo bwo kwizera. Hari igihe umuntu asa araho arwaye icyaha, arwaye ibyaha. Ibyaha nabyo ni indwara ubwabyo. Ukabura aho ngo uratwazwa igitugu n'umwanzi mu byaha runaka kandi ufite ubwo bushobozi bwo gutandukana nabyo. Ariko umwene data uko amenya iri jambo ukaryumva mu buryo bwo kwizera Kristo umwana w'Imana, ushobora guhita umenya ngo ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we abibambanwa ku giti. Haleluya. Uvuga ko ibyaha byawe ni ibyanjye, Kristo yabambanwe nabyo ku musaraba i Golgota. Naga icyaha kikiri ku buzima bwanjye cyangwa ngo kiba ku buzima bwawe, kuko Kristo yabambanwe nacyo, ntabwo gifite ubutware, ntabwo gize ububasha mu buzima bwawe. Yesu nashimwe cyane ngo kugira ngo dupfe ku byaha, kubera ko Kristo yabambanwe n'ibyaha byacu, nubwo ko natwe twapfuye mu buryo bw'icyaha, hanyuma ngo kugira ngo tubeho mu gukiranuka ko muri Kristo. Kristo yemeye gupfa muri ubwo buryo bw'icyaha, ariko ngo ari kugira ngo aduhe kubaho muri kwa gukiranuka yabagamo atarabambwa ngo yemere kwikora ibyaha byacu. Haleluya. Nubwo ko aha naho ushobora gukira icyaha mu gihe usobanukiwe neza, ukamenya neza iki ijambo rivuga ngo ubwe mu mubiri we, ubwe mu mubiri yikoreye ibyaha byacu. Haleluya. Ntabwo ari ibya kera, nibyo uyu munsi birimo, n'iby'ejo birimo. Ntabwo ari ibya kera twakoze, oya, nibyo uyu munsi birimo. Uko ishuriwe ko nibyo uyu munsi birimo, ibyaha by'uyu munsi ntabwo bikugiraho ubutware, ntabwo bikugiraho ubushobozi. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ntabwo bikugiraho ubushobozi, nibizaza nabyo ntabwo bikugiraho ubushobozi. Huko bimenya neza yuko wamenye ko Kristo mu mubiri we yikoreye ibyaha byawe byose, ari ibya kera wakoze, ari n'ibyo uyu munsi byituga tugira ku muryango. Huko Yakobo yavugaga, avuga ngo icyaha kiri tugatugira ku muryango, ngo kandi ni wowe wo kugitegeka, ufite ububasha bwo kugitegeka. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Kiri tugatugira ku muryango kigushaka cyangwa kinshaka, ariko ukumenye ngo cyarabambwe ku musaraba i Golgota mu mubiri wa Kristo, wowe ntabwo cyakongera kuba mu mubiri wawe. Icyo gihe icyaha utandukana nacyo mu buryo bwo kwizera. Haleluya. Mu buryo bwo kwizera ugasigara uri umuntu uri hejuru y'ububata bw'icyaha, utagitwazwa igitugu n'icyaha, uko ni ugukira. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ngimibyimba ye niyo yabakijije. Muri iyi mibyimba y'inkoni Kristo yakubiswe, keretse nibutemera ko Kristo yakubiswe ku bwawe, keretse nibutemera ko Kristo yabambwe ku bwawe, keretse nibutemera ko Kristo yacumiswe ku bwawe, keretse nibutemera ko Kristo yahuye n'ibyo bavuze muri Yesaya 53:4-5. Niba ibyo yahuye nabyo, utemera ko yahuye nabyo ku bwawe mu mwanya wawe, kugira ngo wowe ukurwe muri uwo mwanya w'ibyaha winjiye mu mwanya wo gukiranuka. Haleluya. Niyo mpamvu rero dusiga tuvuga ngo turi abakiranutse muri Kristo umwana w'Imana. Haleluya. Haleluya. Umenye ngo uri umukiranutsi muri Kristo umwana w'Imana, ku bwa Kristo umwana w'Imana, kuko watsindishijwe icyaha cyo mu mubiri wawe cyagutwazaga igitugu, Kristo akabambanwa nacyo mu mubiri we ubwe ku musaraba i Golgota. Yesu nashimwe cyane. Wizere gukira mwene data, wizere gukira icyaha, wizere gukira indwara, wizere gukira buri kintu icyo ari cyo, wizere no gukira ubukene kwanza, kuko n'ubukene nabwo ngo yabambwe ngo yaje ari umutunzi, yemera kuba umukene ku bwacu ngo kugira ngo mu bukene bwe adutungishe, kuko ubukene bwe buruta ubukire bwa hano ku isi. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Yemeye kuza yari umutunzi, yemera kuba umukene kugira ngo bwa butunzi ari bwo wowe uhabwa. Yesu nashimwe cyane. Nuko nguko ibintu bimeze. Yesu aza ari umutunzi, ari umukiranutsi, akaza akavuga ngo jyewe ubutunzi nari mfite no gukiranuka nari mfite ndabiguha, noneho ubukene bwawe n'indwara wari ufite mbitware mbijyane ku musaraba. Nuko nguko biba bimeze. Yesu nashimwe cyane. Uhita wambara ubuntu bwa Kristo bwo gukiranuka,
ukambara ubuntu bw'ubutunzi ugakurwaho ubukene bw'iwanyu bwa karande n'ibindi byose n'imivumo n'ibindi bintu bitandukanye abantu birwa barwana nabyo n'imivumo nayo iyo ngiye mu miryango nduva ko ngo Kristo yemeye kuba ikivume ku musaraba w'Igogota ku musaraba yaraje ari umunyamugisha atari ikivume yemera kuba ikivume mu mwanya wa kugira ngo wakire umugisha ku rundi ruhande Yesu nashimwe cyane wakire kuba ufite umugisha wa Kristo ufite umugisha w'Imana ufite umugisha wa Aburahamu muri wowe ku bwa Kristo umwana w'Imana wakize umuvumo wakize ibyo byose haleluya kuko Kristo yabambanwe nabyo ku musaraba igorgota haleluya ubyumve neza mwene data ubu buryo ubwumve neza reka ngerageze kuhatinda no kwasobanura haleluya iyo dusomye muri kiriya cyanditswe cyo muri Yesaya 53 ugasoma umurongo wa 4 n'uwa 5 uvuga ngo ubwe yashenjaguwe yacumiswe yababajwe ibyo bintu byose yabikoze ku bwanjye nawe noneho baramubamba ku musaraba igorogota abambanwa ibyo bintu byose n'ibyaha byose birimo na bwa bukene burimo n'imivumo byose birimo buri kintu cyose uzingo umwanzi akora ku buzima bwawe Kristo niko yabambanwe nabyo ku musaraba igorogota ajya ku musaraba ajyanye ibyo ngibyo byawe noneho wowe agusigira ibyo mu ijuru ibyo yavanyeyo ari byo gukiranuka ari byo ubwo butunzi ari byo kuba muzima ari byo gukurwaho umuvumo ukakira umugisha ibyo ngibyo niko Kristo yabi niko yabikoze ku musaraba igorogota niyo mpamvu yavuze ngo byose birarangiye haleluya byose byarangiye mwene data ni byawe nanjye nago tufite umuvumo kuko twakuyeho umuvumo wose ku bwa Kristo umwana w'Imana wemeye kuba ikivume kugira ngo dukurweho umuvumo tube abanyamugisha uri umunyamugisha mwene data aza ye ari umukiranutsi yemera kuba umunyabyaha ngo uwiteka ngo yamuhinduye ngo Imana yashimye ko aba icyaha ahinduka icyaha haleluya yahindutse icyaha ku bwanjye nawe kugira ngo icyaha kitongera kugira ubutware n'ubushobozi ku buzima bwacu kitongera kugira akito mu buzima bwacu Yesu nashimwe cyane mwene data ibi ngibi ukangutse ukabyumva mu buryo bw'ijambo ry'Imana urakira byanze bikunze urakira byanze bikunze impamvu tubivuga turabizi turabagaho kubihamya njyankunda kubibabwira Yesu nashimwe cyane turabagaho kubihamya haleluya Uwiteka abagire neza Imana yo mu ijuru ibakize mwumve ijambo rya Kristo ribakize mu izina rya Yesu rigwiza imbaraga mu buzima bwanyu ribakize indwara zanyu zose ribakize ubabare bwanyu bwose ngo n'ububabare bwacu nabwo yajyanye nabwo ku musaraba mu mubiri we ubwe yikoreye imibabaro yacu haleluya mu mubiri we ubwe yikoreye imibabaro yacu haleluya ngabibambanwa ku giti Yesu nashimwe cyane rero biteye agahinda kuba Kristo yarabyikoreye akabipfira none byarangiza ukanabigumana biteye agahinda ni nkuko ni nka rwa rugero abantu bajya bakunda gutangamo uho bakunda kuvuga ngo umuntu umwe w'umukire yahuye n'umuntu uvuye guhaha yikoreye imitwaro ye noneho arahagarara ngo amuhere ifuti amutware amuruhure ye kugumya kuvunika bitewe n'urugendo yari bukore yikoreye noneho araza yinjira mu modoka ariko ageze mu modoka ntiyamenya ko imodoka imutwarana n'imitwaro ye hanyuma ajya mu modoka yikorera nayo ya mitwaro agumya yikoreye ni ukuvuga ko iyi lifti umuntu yamuhaye nakimaze muri makeya ubwo nibwo buzima abakristo benshi barimo muri iki gihe imitwaro yabo Kristo yarayibakuyeho ariko bananiwe kuyirekura barayikoreye agahinda umuntu acyakikoreye umubabaro umuntu acyawikoreye kubera yuko wananiwe kumenya yuko Kristo yarabyikoreye Yesu nashimwe cyane nigeze kubaho uhamya rimwe sinzi
niba rimwe hari n'igihe tubutanga hirya no hino kibwira ko ari aha wabuvuze ariko ubwo buhamya nigeze kubabwira najyaga ndyama naryama nfite agahinda ko mu mutima mfite agahinda ntazi ubwoko bwako nafite n'umuntu wo kukabwira nafite n'umuntu nakaganirira haleluya ariko najyaga numva mfite agahinda mu mutima wanjye kuko naryamagara maga kuryama nijoro ngatangira gutekereza ibijyanye n'ubuzima ngatangira gutekereza ibijyanye n'imibereho numva agahinda karanwikire karanyuze ngatangira kurira n'umuntu w'umugabo n'umusore nkarira amarira menshi imisego nayiseguraga niyo izi uwo mubabaro niyo izi ayo marira haleluya ariko ayo marira uyu munsi ntago nzahantu yagiye amarira ndira uyu munsi n'amarira y'umunezero yo kumva urukundo rwa Kristo yo kumva imbabazi za Kristo yo kumva imibabaro ya Kristo yo kumusaraba i Golgota Yesu nashimwe cyane iyo niyo mibabaro nshobora kubona amarira yarira ariko agahinda ko mu mutima kavuyemo uwo mubabaro wavuyeho uwo mutwaro wankuweho mu izina rya Yesu haleluya uyu mugoro wa mwene data niba ari umutwaro hari ukuremererwa hari umubabaro wo mu mutima hari intimba yo mu mutima ibyo ngibyo mu izina rya Yesu nk'uwabiciyemo nk'umutambyi w'ubwami bw'Imana nk'uhagaze mu butware mu bushobozi bushingiye mu ijambo rya Kristo ndavuze ngo bikurekure mu izina rya Yesu bikurekure widegembye muri Kristo ubona amahoro yo muri Kristo yandi yavuze ngo mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye atari nka isi itanga Yesu nashimwe cyane umve uguwe neza muri Kristo umve ufite amahoro y'Imana umve ufite ubuzima buzima bushobora kukuvana ku rwego rukakujyana ku rundi haleluya hari n'igihe bamwe mu Rwanda no gukora murakora cyane mukoresha imbaraga zanyu ariko ugakora ufite ko gahinda ko mu mutima ntaho uzagera ntago bishoboka ko wagumya gutera imbere ufite agahinda ko mu mutima ufite bene uwo mubabaro ntago byoroshye haleluya ufite n'ibindi bikuremereye bitandukanye ntabwo byoroshye kuwagira ahantu ugera ariko Uwiteka umwami Imana se umwami wa Yesu Kristo abaruhure kuri uyu mugoroba binyuze muri iri jambo mu izina rya Yesu abaruhure mu idegembyo muri Kristo umwana w'Imana Matayo ibice 9 Matayo ibice 9 dusome ku murongo wa 35 Yesu agenda mu midugudu n'ibirorero byose yigisha mu masinagogi avuga ubutumwa bwiza bw'ubwami akiza indwara zose n'ubumuga bwose haleluya akiza n'ubumuga bwose tekereza ubu butumwa bwiza ko turimo kubusoma ibingibi Kristo yabikoraga muri icyo gihe abagiraga amahirwe babaga bagendana nawe bari hafi haleluya ariko Kristo uburyo yabikoze n'uburyo Imana yabishimye ko ababazwa ahura n'uramubabaro twavugaga muri Yesaya byari ukugira ngo n'abatamwegereye n'abatamubonye haleluya n'abatamubonye bo mu bihe byacu byo mu isezerano rishya bakizwe n'aya magambo bakizwe no kumva ijambo rye uburyo yakoraga kubera ko biriya tubwira ngo uko yari ari kera n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora haleluya ubwo buryo uko umwumva uyu munsi ukamwizera ushobora gukira icyagutwazaga igitugu ushobora gukira icyakubabazaga ushobora gukira icyo warurwaye mu izina rya Yesu kubwa imbaraga ziri mu ijambo rye haleluya kuko we yarabirangije byose yarangije byose izo ndwara n'ubumuga bwose ngo n'ubumuga bwose haleluya n'ubumuga bwose ntabwo twaba muri Kristo ngo tube ibimuga ngo tube turaho ngaho turaho tumugaye ujya guhaguruka ugafata mu mugongo umugongo warashize umugongo ntubaho agatuza kararangaye ibintu byose uri kimugura aho ngaho haleluya uri kimugura aho ngaho kandi Kristo yikoreye ubumuga bwawe bwose yikoreye ubumuga bwawe n'ubw'abandi n'ubw'abandi bose yarabwikoreye mu mubiri we ubwe mu mubiri we ubwe yikoreye ubumuga bwawe ariko niyo munsi ubumuga uragendana nabwo tandukana n'ubumuga mu izina rya Yesu ubumuga bukurekure mu izina rya Yesu
ujye byuka ubutegeke ububwire ubwe ngo wabumugawe Kristo yarakwikoreye kera imyaka 2000 irenga irashize nago ndukwo kwikorera ubumuga mu mubiri wanje nago hemerewe kwikorera ubumuga umubiri wa Kristo umwe wonyine ni wo wikoreye ubumuga bwose wabumugawe nago ufite uburenganzira mu mubiri wanje huko umubiri wa Kristo ni wo wikoreye ubumuga umubiri wanje ugomba kubaho widegembya ndavuze ngo wabumugawe undekure mu izina rya Yesu ayo niyo masengesho ubundi ayo niyo masengesho haleluya ayo niyo masengesho ubisenga umwaka ibiri wa gatatu bikagenda ubisenga ukwezi ukwa kabiri bikagenda haleluya iyo ufashe umasengesho akomeza adacika uhagarara ukabyatura ukavuga jewe nago ndi umuntu kumugara ubumuga nago mbwemera muri jewe mu izina rya Yesu kuko mu mubiri wa Kristo niho hagomba kuba ubumuga honyine umubiri wanjye ntago wemerewe gutunga ubumuga ubumuga burumva ubumuga ni daimon ubumuga ni daimon burumva buka burumva bukimuka bukagenda ugasigara widegembya muri Kristo umeze neza uguwe neza Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Mhm. Kadusoreze muri kingiki cyo muri Matayo ibice byawo bine nongeye gusoreza. Matayo ibice bine murongo wa 23. Ibice bine murongo wa 23 Matayo Yesu agenderera abigalilaya bose hose abigishiriza mu masinagogi yabo ababwira ubutumwa bwiza bw'ubwami akiza indwara zose n'ubumuga bw'abantu haleluya inkuru ye yamamara Isiriya yose bamuzana abarwayi bose n'indembe barwaye indwara zitari zimwe n'abatewe n'abadayimoni n'abarwaye ibicuri n'ibirema arabakiza haleluya abantu benshi baramukurikira bavuye igalilaya n'idekapoli ni Yerusalemu ni Yudaya no hakurya ya Yorudani Yesu nashimwe cyane urumva aba bantu bajyaga birwa bamugenda inyuma bashakisha uburyo yabakiza mu buryo yavuganaga nabo abigisha akabakiza indwara haleluya ariko reka mbwiye mwene data ubu buzima nibwo bwari bugoye bwo kwirwa mwirukanka inyuma Yesu nashimwe cyane na n'uyu munsi abakristo baracyabaho muri ubu buzima bwo mu isezerano rya kera bwo kwirirwa birukanka inyuma y'abahanuzi y'abantu batandukanye kandi icyo uba ubirukankiramo icyo ubirukankiramo nawe uragifite muri wowe haleluya nawe uragifite muri wowe huko icyo ubashakamo nukumva iri jambo ryo muri Kristo nukujya ngo ubone imbaraga z'Imana ziri muri bo nawe ziri muri wowe kubera yuko ikiri muri bo ni Kristo kandi nawe ari muri wowe Yesu nashimwe cyane hari umukozi w'Imana umwe ukomeye naga abantu mu Rwanda ni najyaga nkunda kumukurikirana cyane noneho nkahora numva nifuza ko maze kumva niyemeje neza muri gihe nkavuga nzashaka visa nshake tike ngende nje kureba uyu mukozi w'Imana nje guhura nawe Yesu nashimwe cyane noneho mu gihe kimwe ndimo kubisengera umwuka w'Imana arambaza ngo utekereza ko uriya mukozi w'Imana uvuga ibyo afite n'ibyo akora yabikuye kwandi yabivanye hehe haleluya noneho ndimo kubyibaza numva umwuka w'Imana akomeje kunyigisha ambwira ngo ibyo mubonamo uriya nibyo biri muri wowe ahubwo nago uramenya ko birimo haleluya ibyo umubonamo bijye gutuma utega indege ukajya kumureba ntabwo ubizi ko biri muri wowe haleluya icyo gihe naraye mvuga mana yanjye uhabwa icyubahiro yuko umubwiye ibanga rikomeye cyane haleluya uyu munsi rwose ntabwo na nubwo byaba ari nubwo byaba ari amafaranga 1000 y'amanyarwanda yangezayo nago najyayo uyu munsi nacyo numva nkimukeneyemo na kimwe haleluya nago nyafite icyo numva nkimukeneyemo na nyota nyimufitemo kubera ko Imana yarambwiye ngo ikiri muri we kiri muri jyewe nuko nabizi
Haleluya. Yesu yaravuze ngo nimumenye ukuri, ukuri kuzaba batura. Yesu nashimwe cyane. So namenye ukuri, kuri kurambatura. Yesu nashimwe. Namenye neza ko izo mbaraga z'Imana nange ziri muri jyewe. Kandi niko Bibiliya ivuga, Bibiliya ivuga ngo imbaraga zazuye Kristo mu gituro ari zo mbaraga z'umwuka wera ngo zikorera muri twe, zicumbitse muri twe, ziri muri twebwe. Nizo mbaraga zikiza indwara, nizo mbaraga zikuraho, zikuraho ibyananiranye, nizo mbaraga zituma abadayimoni barekura umuntu, nizo mbaraga zituma ubwo bumuga burekura umuntu. Nizo mbaraga, nizo izo ngizo. Kandi mwene data unkurikiye kuri uyu mugoro, nawe ziri muri wowe, ntago ziri kure yawe. Zagukiza, ukangutse ukamenya ngo ziri muri wowe, ugatangira kuzikoresha, zitangira gukora ibikomeye mu buzima bwawe. Ibyagutwazaga igitugu, nibyo wabonaga biremere, nibyo wabonaga biruhije, bitangira gucishwa bugufi kubera ko wabimenye. Wamenye imikorere yabyo, wamenye ikibishobora, wamenye uwabinesha. Haleluya. Yesu Kristo uko yari ari kera, n'uyu munsi niko ari, kandi niko azahora. Yesu nashimwe cyane. Reka dusoreze ahangaha, Uwiteka abagirire neza. Ariko mu izina rya Yesu turabasengera isengesho rivuga ngo imbaraga z'Imana ziri mu ijambo ry'Imana, ziri muri iri jambo tumaze kuvuga, zisange ubuzima bwanyu. Icyari kibababaje cyose cyo mu buryo bwo mu mwuka cyangwa cyo mu buryo bwo mu mubiri, gikurwamo mu izina rya Yesu, gikurwamo n'imbaraga zasuye Kristo mu gituro, arizo zikora muri twebwe, zicumbitse muri twe. Ijambo rya Kristo rigwiza imbaraga muri mwe, rimenagure, risenye, ririmbure, rikuremo buri mushari wose, rikuremo umurimo w'abaro wose, rikuremo buri gahinda kose, rikuraho buri kintu icyo ari cyo cyose cyari gitwikira ubuzima bwanyu, cyari gifasha ubuzima bwanyu, gitsindwa mu izina rya Kristo Yesu. Mwidegembye muri Kristo, mubone ubuntu bw'Imana, mubone kugira neza kw'Imana, mubone imbabazi z'Imana, muvuge gukora kw'Imana, mugire ubuhamya mu izina rya Yesu. Uwiteka abagirire neza, abaho umugisha. Tuzongera ubutaha mu izina rya Yesu. Amen.